hashize iminsi mu bitangazamakuru bitandukanye ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye hacicikana inkuru ya meya wa karere ka Rulindo nyuma y'uko yirukanye umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbogo maze komisiyo y'igihugu ishinzwe abakozi ba leta iza kuza gusuzuma icyatumye uyu munyamabanga nshingwabikorwa yirukanwa na meya basanga uyu munyamabanga nshingwabikorwa nta kosa yakoze ryatuma uyu mumeya w'akarere ka Rulindo yirukana mu nshingano uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Mbogo. Uyu rero komisiyo yaje gusaba ko mu kazi ariko nyine biba iby'ubusa n'ubundi meya yanga kongera kumusubiza mu kazi. Bikomeje kugenda biteza impagarara ku mbuga nkoranyambaga abantu benshi bagenda batanga ibitekerezo nyuma y'uko uyu mumeya yarasuzuguye komisiyo y'abakozi kwanga gusubiza mu nshingano uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbogo. Rero kuri ubu ngubu tuvugana amakuru atugezeho none hano uko Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu kino kibazo nacyo yakinjiyemo kugira ngo irebe ku mpande zombi ese ari meya n'uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbogo ninde uri mukuru ninde uri mukuri. Ibyo rero byose nibyo tuje kugenda tubaramburira tubibavira imuzi n'umuzingo kugira ngo muze kuza kumenya icyo Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu yaba yatangaje kuri kino kibazo kimaze iminsi kigarukwaho hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye. Amaze iminsi rero havugwa ikibazo cyo kutumvikana hagati y'umuyobozi w'akarere ka Rulindo Mukanyirigira Judith na komisiyo y'igihugu ishinzwe abakozi ba leta ku kibazo cy'umukozi witwa Ndagijimana Frodouari wirukanwe ku mwanya w'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbogo. Kuri ubu rero aka kanya ubu ngubu turimo turagibagezaho iyi nkuru Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Dr. Patrice Mugenzi yagize icyo atangaza kuri kino kibazo kijyanye no kutumvikana ku mwanzuro wo gusubiza uwo mukozi wirukanwe mu kazi aho gikomeje guteza impaka ku mbuga nkoranyambaga ndetse abantu bose barimo baragenda bakigarukaho bibaza icyo meya ashingiraho yanga gusubiza uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbogo mu nshingano ziwe. Mu kiganiro rero Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Dr. Patrice Mugenzi yagiranye n'itangazamakuru yavuze ko icyo kibazo muri Minisiteri bakizi yemeza ko bagiye kukiganiraho kandi ko bidakwiye gufatwa nka byacitse nk'uko abantu bose babifashe nk'ibindi bagenda babigarukaho batanga ibitekerezo bitandukanye. Rero ahangaha Minisitiri Mugenzi yagize ati uko ikibazo kimeze turakizi neza turaza kukiganiraho dukurikirane turebe icyakorwa urebye na byacitse birimo kandi ubwo natwe ku rwego rwa Minisiteri twabimenye natwe turashyiraho akacu kugira ngo gishobore kuba kino kibazo cyabonerwa umuti cyangwa cyakemuka vuba aha. Bidatinze abajijwe niba muri Minisiteri ishobora gutegeka umuyobozi w'akarere kubahiriza imyanzuro ya komisiyo y'igihugu ishinzwe abakozi ba leta Minisitiri yagize ati meya ntabwo tumutegeka gusubiza umukozi mu kazi ahubwo tugomba gukurikirana uko ikibazo kimeze tukajya inama tukareba umwanzuro wafatwa naho kuvuga ngo turategeka meya se ku mpamvu yihe duhereye kukise. Arongera agira ati icyo tugiye kureba ni cyatuma uwo mwuka mubi uri hagati yawo ugabanuka ibindi byose mu biduharire kandi turabizi ko biza kuza gukemuka vuba bidatinze turebe uko ikibazo kimeze kugira ngo tuze kuza kukiganiraho ubundi tukibonere igisubizo. Ni ikibazo rero cyavutse nyuma y'uko umuyobozi w'akarere ka Rulindo yirukanye mu kazi umukozi witwa Ndagijimana Frodouari ku mwanya w'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbogo nyuma y'uko uwo mukozi agejeje ikibazo cye muri komisiyo y'igihugu ishinzwe abakozi ba leta agaragaza ko yirukanwe arengana. Iyo komisiyo yasuzumye ikibazo cye isanga ikosa yirukaniwe ryo guhindura amazina y'umwana mu bitabo by'irangamimerere atariwe warikoze ryakozwe n'umukozi ushinzwe irangamimerere
komisiyo yandikiye umuyobozi w'akarere ka Rubindo ibaruwa ya mbere imusaba gusubiza umukozi mu kazi nyuma yuko bigaragaye ko iryo kosa atari warikoze nk'uko byemejwe n'ikigo cy'igihugu cy'indangamuntu NIDA ku itariki ya 3/11/2023. Meya wa Rubindo yandikiwe indi baruwa imwibutsa gushira mu ngiro imyanzuro ya komisiyo yongera kumusaba gusubiza mu kazi uwo mukozi. Ni ibaruwa igaragaramo ingingo isaba meya kumenyesha iyo komisiyo ishyirwa mu bikorwa ry'uwo mwanzuro mu gihe kitarenze iminsi 15 ahereye igihe aboneye iyo baruwa. Ku itariki ya 22/2024 nibwo umuyobozi w'akarere ka Rulindo Mukanyirigira Judite yandikiye umunyamabanga nshingwabikorwa wa komisiyo y'igihugu ishinzwe abakozi ba leta ibaruwa isaba komisiyo kongera gusesengura neza mu bushishozi agahabwa agaciro impamvu zashingiweho kugira ngo uwo mukozi ahabwe igihano cyo kwirukanwa. Umuyobozi w'akarere mu byo ashingiraho byatumye yirukana uwo mukozi nk'uko biri muri iyo baruwa yandikiye umunyamabanga mukuru wa komisiyo y'igihugu ishinzwe abakozi ba leta ngo n'uburemere bw'ibyaha bikoreshejwe ikoranabuhanga aho uwo mukozi kandi yakoresheje nabi ububasha afite ngo uwo mukozi yirengagije gukora neza inshingano ze aho iyo mikorere mibi ngo ishobora kugira ingaruka ku rwego rw'ubuyobozi no ku rwego rw'igihugu. Biba ngombwa ko uwo mukozi yirukanwa nyuma yo kwandikirwa amenyeshwa amakosa yakoze. Iyi nkuru rero irimo iragenda igarukwaho n'abantu benshi cyane mu bitangazamakuru ku mbuga nkoranyambaga, aho abantu benshi barimo baragenda bayitangaho ibitekerezo bibaza icyatumye meya w'aka karere ka Rubindo adasubiza mu kazi uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbogo. Bibaza ingingo meya arimo aragenderaho atese ko komisiyo ishinzwe abakozi ba leta yagenzuye ikibazo bari bafitanye bagasanga atari we wagikoze, kubera iki atamusubiza mu kazi. Reka rero dutegereze turebe icyo Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu igiye gukora nyuma yuko nayo yiziye yumvise kino kibazo cyari kimaze iminsi kivugwa kigenda kigarukwaho n'abantu benshi bibaza ese kubera iki meya w'aka karere ka Rulindo adasubiza mu kazi uyu munyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbogo. Benshi rero byabateye urujijo. Mureke turebe ku ruhande rwa meya w'akarere ka Rulindo niba ari we uri mukuri cyangwa niba ari umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Mbogo uri mukuri. Ndagushimiye rero wowe twabanye mu makuru yacu y'uyu munsi. Niba ari ubwa mbere udusuye, reba munsi y'inkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabone ukandeho n'akazugira kazana ko n'ugasige na kugakandeho. Icyo gihe uzabushimange yuko ugiye kujya ubu wa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa hano kugira ngo mujye mu ba mbere kubibona. Mukomeze mugire ibihe byiza kandi Imana yo mu ijuru igikomeza ibane namwe umunsi ku munsi.